Mu mujyi wa Kigali ibintu byahinduye isura. Ndagira ngo rero nyemerere twinjirane mw'iri tangazo neza leta y'igihugu cy'u Rwanda yashyize hanze, nyuma y'uko mu mujyi wa Kigali hakozwe igenzura bagasanga ibibanza bigera ku 103,000 bibitse, abantu bamwe barabiguze nka bumwe mu buryo bwo kuzigama amafaranga yabo bashaka inyungu, bagateganya yuko bazabigurisha nyuma y'igihe. Leta y'igihugu cy'u Rwanda yamaze gutegeka yuko ibi bibanza bamwe baguze bakabibika nka bumwe mu buryo bwo kuzigama amafaranga yabo ndetse no gushaka inyungu nyinshi zihanitse mu gihe kiri imbere, ibi ngibi atari byo. Bavuga yuko mu gihe uwaguze ikibanza nimba azi yuko atazacyubakamo inzu agomba kugitanga, ufite gahunda yo kubaka inzu aho hantu akubaka, cyangwa se bitabaye ibyo ngibyo akazajya asorera ubutaka, nk'uko byagarutsweho n'ubuyobozi bw'igihugu cy'u Rwanda. Cyane burya yuko nk'uko mu bugenzuzi bwakozwe, ngira ngo murabizi, hano ngaha mu gihugu cy'u Rwanda ibintu byinshi birasorerwa, ariko iyo waguze ubutaka bukaba buri aho ngaho, ubwo butaka rero nta musoro bagusaba. Noneho nk'igihe aba ari nk'ikibanza waguze rwose kiri hagati y'amazu, rwose icyo kibanza kiba gihari neza cyane, ndetse nawe nyiracyo uvuga yuko nka nyuma y'imyaka 5 amafaranga wakiguze ashobora kuzikwamo nk'inshuro 3. Nyuma y'uko rero leta irebye aho hantu ikavuga ati hari abantu benshi baguze ibibanza bakabibika, yewe bakaba bataranabyubatsemo, nta na gahunda yo kubyubakamo bafite vuba aha ngaha, ugasanga babiguze nka bumwe mu buryo bwo gushaka inyungu mu myaka iri imbere, ibi ngibi rwose bigomba guhinduka, abaguze ibibanza bakaba bakeneye kubaka bakubaka, mu gihe bo badafite gahunda yo kubaka. Nk'uko rero imibare yagaragaye mu igenzura ryakozwe, 37% niho hubatse mu mujyi wa Kigali, ndetse n'aho ngaho 37 hubatse, ahandi hakaba hari ibibanza, harimo n'ahari hubatse mbere. Naho ibibanza bigera ku 103,000 birabitse, ntabwo byubatsemo, bamwe babiguze ndetse barabibika nka bumwe mu buryo bwo kuzigama amafaranga. Reka tubyigiremo neza, turebere hamwe ikintu cyatumye leta y'igihugu cy'u Rwanda ubundi ikomoza hano hantu, bavuga yuko abaguze ibibanza mu mujyi wa Kigali bagomba gutanga ubwo butaka, abantu bakabwubakamo, mu gihe bohi badafite gahunda zo kuba bahubaka.